abantu benshi bashaka umuhanuzi ubabwira ngo ndabona mariage, ndabona indege, ndabona. Imana yahagurukije umuhanuzi bituma ku Bisirayeli umubwira ngo genda ubabwire ngo ibi ni ingaruka z'ibyaha byabo. Ibyo ari byo abantu badashaka. Genda ubabwire ngo nibiyunge, nibavaneho ibigirwamana, bongere bandamye mbabere Imana mbakize amaboko ya Midiyani. Ibyo nibabishaka murimo, ariko mwanga kunyumvira. Abameneye ibanga ababwiye ati ibi byose byarambabaje, imyaka yose nabarinzi, imyaka yose nagendanye namwe, mwarambonye nirukana ba nyiri iki gihugu, ndabirukana mbasura mu gihugu ndakibaha, ariko nyibahaye ndababwira ngo muramenye sinshaka ikindi kizitwa Imana mu buzima bwanyu. Iki gihugu kirimo ibigirwamana, hatazagira uvuga ngo turambiwe Imana ya Isiraheli yatuvanye mu Egiputa, reka tugerageze n'ibi biti, tugerageze n'imikoni n'ibimasa n'ibiki. Oya, none ibyo nababwiye mwabirenzeho, mwanze kunyumvira. Nyuma yo kurenga ku mabwiriza Imana yabahaye, habayeho gukubitwa. Ariko biratubwira ukomeje ugasoma ngo barihana. Nawe ndakubwira ngo ihane. Yohana cyumweru gikurikiye cyashize yaravuze ngo nimwihane mugorora inzira z'Uwiteka. Kwihana ni igikorwa gikorwa n'umuntu wamaze kumenya ko yakoze icyaha. Iyo utarabimenya ukomeza ukavuga kuri muzima. Ndashaka kuguha amahirwe urebe ubuzima bwawe bw'agakiza n'ubuhagaze. Rero ndagira ngo dusenge twinjire mu ijambo ry'Imana. Turagushima Mana yaremye isi n'ijuru n'ibiriho byose. Uri Imana igira neza, uri Imana ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira n'ibyo tugusaba. Uri Imana idukunda kandi twitaho. Turagushima ko waduhaye amahirwe ya kabiri yo kuba turiho. Ega tuzi neza ko atari twebwe twatumye bucya tukiriho, ahubwo ari imbabazi zawe zabanye natwe. Izina ryawe rishyirwe hejuru. Nguhaye ikaze mu ijambo ryawe, ciye bugufi munsi yo kubaho kwawe. Ndakira umwuka wawe wera, mwarimu uruta abandi barimu, ambashishe kwigisha ijambo ryawe, kandi abashishe abantu bose bakurikiranye ijambo ryawe kuryumva bakarishyira no mu bikorwa. Urakoze Mwami, icyo ni kuzo byawe, ni mu izina rikomeye rya Yesu nsabye nizeye, amen. Imana ibaho umugisha kandi mwinshi. Maze iminsi mvuga ko mpamvu Imana idushigaje ko ari ukugira ngo dushobore kwisuzuma ndetse no kongera kwiyunga n'Imana. Abantu benshi bajya bishimira ko bwaramutse ari bariho, ariko ntibibaze kubera iki ngiyewe nasigaye, kubera iki ndiho, kubera iki ntapfuye, kubera iki Imana impaye amahirwe yo kuba uyu mwuka ucyindimo. Inshuro nyinshi Imana idusigira amahirwe yo kugira ngo dushobore gutunganya imibanire yacu n'Imana. Nabwe ngo iba hariho ikintu cy'ingenzi kandi gishobora kuduhesha ibyo tutatekerezaga, ni ukubaka ubusabane hagati yacu n'Imana. Nukongera tukubaka, nukongera tukisuzuma. Dawidi niwe wavuze ngo undondore, search my heart, urondore umutima wanjye Mwami. Nukuvuga ngo uwe nka Dawidi ashobora kuba yarakoraga ibintu akibaza ko ari na byiza, ariko mu gusenga kwiba aravuga ngo ndondorera umutima urebe ko nta nzira y'ikibi ica muri uyu mutima. Icyo nicyo turimo kuvugaho muri iyi minsi. Iyo tuvuga kwiyunga n'Imana tuba tuvuga kugarukira Imana. Iyo tuvuga kwiyunga n'Imana, kuba ku busabane hagati yacu n'Imana, tuba tuvuga gufata feri mu aho wari ugeze wirukanka ugatekereza, ese ndacyari kumwe n'Imana, ese ndacyari umurokore. Reka dusome mu Bacamanza igice cya 6 turahera ku murongo wa mbere, dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'ijambo uravuga ngo Abisirayeli baneshwa n'Abamidiyani, Uwiteka babwira impamvu. Abisirayeli baneshwa n'Abamidiyani. Buri kuzajya ubona waneshejwe, jya umenya ngo hari impamvu yatumye neshwa. Uwibaze kubera iki kintu itinze, kubera iki naneshejwe. Bo rero baraneshejwe, ntibamenya n'impamvu, barakomeza bariyongeza, barakomeza bararwana. Ariko biratubwira ngo bamaze kuneshwa, Uwiteka Imana babwira impamvu. Mu yandi magambo ntago bagombaga kuneshwa. Narababwiye nti ntibazababeshye ngo umuntu yakijijwe
ngo ibintu ni amina, ahubwo ubukinguye intambara ikomeye. Kubera iyihe mpamvu? Hari uwo wakoreraga, ntabwo yifuza kumureka ngo ugende, aragukurikirana mpaka ku manywa na nijoro. Bibiliya, mu magambo dusoma muri Bibiliya kuva ku itangira ukagera ku byahishuwe, nta munsi n'umwe itorero ritigeze rihura buri gihe habagaho intambara hagati y'itorero n'umwanzi Satani. Ariko icyitonderwa, izo ntambara babaga bomatanye n'Imana, intsinzi ikaba iy'itorero. Baba barataye Imana bagakubitwa, ukibaza ko batigeze Imana. Niyo mpamvu tuvuga ngo Imana yaduhaye amahirwe y'uyu mwaka wo kugira ngo twisuzume, twongere dufate izindi ngamba. Abisirayeli bari bisezerano rikomeye, Imana ko igomba kubana nabo mu mibereho iyo ari yo yose, badashobora kuzatsindwa. Ariko hari icyatumye batsindwa. Icyatumye batsindwa biratubwira ngo nuko bimuye Imana mu mitima yabo. Ni ukuvuga ngo ndabigereranya nk'umusirikare ujya ku rugamba n'amaboko masa, nta mbunda afite. Guhangara umwanzi, nta Mana iri mu ruhande rwawe, ukavuga ko nawe uri buje kuri front line ugatangira kurwana nawe, kandi ukura ruko, nta mbunda, nta masasu, urahagwa. Niko Abisirayeli bari bameze. Bamaze kwimura Imana, bimitse Imana, ibigirwa Mana by'abanyamahanga, bibaza ko bari bukomeze bakagira ya feva yo kurwana kandi bagatsinda. Barakubitwa kugeza igihe Imana yababwiriye impamvu barimo gutsindwa. Umurongo waho wa mbere, Abisirayeli bakora ibyangwa n'Uwiteka, Uwiteka abahana mu maboko y'Abamidiyani imyaka 7. Bisobanuye ubundi bakoraga ibikundwa n'Uwiteka Imana. Bibiliya irasobanutse ngo Abisirayeli bakora ibyangwa n'Uwiteka. Bamaze gukora ibyangwa n'Uwiteka, Imana ibahana mu maboko y'Abamidiyani imyaka 7. Mwene data, ndashaka kubwira ngo ntugakinisha amahirwe Imana iba yaguhaye yo kumenya Imana. Nta mpamvu dufite yatuma twimura Imana tukimuka ibindi bintu. Sinkubeshe, uretse umuntu utaramenya Imana pe, uretse umuntu bamwe baje babafana bajyaga inyuma ya Yesu bari inyuma y'imikati. Cyangwa bameruka navuze kuri ngo benshi barekeraho kumukurikira. Tureba ni impamvu kibarekeye kumukurikira, ngo kuko imikati yari yayihagaritse, ababwira ko ari umutsima w'ubugingo. Ni muntu ki udashobora kugwa? Ni muntu ki udashobora gutsindwa n'Abamidiyani? Ni wa muntu wamenye ukuri kw'Imana. Apana abaza mu rusengero bafite ibindi bashaka. Hari umuntu uza mu rusengero adafite impamvu yo gukizwa, afite impamvu ndajya mu rusengero nzarongora uya mukobwa utanywa inzoga, kandi waranywa inzoga. Ndajya mu rusengero bazansengere mbona imodoka, njye numva ngo iyo basenze abantu bajya Dubai. Ndababwiza ukuri ngo akosa agakiza. Gukizwa no guhinduka. Gukizwa iba wibaga ugahinduka umuntu utiba, iba warindayi ukaba umuntu utarindayi. Ariko uje mu rusengero ufite izindi mpamvu, Imana iraguha amahirwe ya kabiri. Irakubwira ngo mbere na mbere Imana. Mubisomye muri Matayo 6:33 hari aya magambo avuga ati ahubwo, bisobanuye haruguru hari ibindi birarikiraga. Ahubwo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka. Ibyo nibyo bita gukora iby'Imana ishaka. Umutima wawe kunyotererwa Imana, umutima wawe kubabazwa nuko wakiraniwe, umutima wawe kumva utishimye, ukihuzagurika mu buryo bw'umwuka.
ibisigaye nzabibongerera. Mu yandi magambo, iyo twashyikiriye agakiza, Imana irabizi ko turi abana bayo, n'ibisigaye ntibiduhereza. Biratubwira ngo ivirisha ivubira imvura ababi n'abeza. Abisiraheli babonye gukora kw'Imana, ibimenyetso n'ibitangaza byakorewe kwa Farawo. Imyaka 400 bari mu maboko ya Farawo, barabaye baretwa igitutsi kibariho. Imana ikubitisha Farawo ibitangaza 10. Babireba barangije bafata icyemezo cyo gukora ibyangwa n'Uwiteka Imana. Ndashaka kubaza wowe neza amatwi igitondo cy'umunsi, ko turiyo twisuzuma, ko turimo kurwana no kongera guhembuka, kongera kubaka ubusabane hagati y'Imana, kwirondora tukiyunga n'Imana. Urakora ibikundwa n'Imana cyangwa urakora ibyangwa n'Uwiteka Imana? Ndababwiza ukuri nk'umukozi w'Imana, buri ko twimura Imana haba gukubitwa gukomeye, haba amarira, haba ibihombo, haba konwa. Ntabwo ushobora kwimura Imana ngo usigare umeze neza, ntusinzira. Imyaka 7 Abamidiyani barabujije Abisiraheli iterambere na rimwe. Biratubwira ngo barabibaga nimugoroba, Abamidiyani bakazani inyamaswa, bakaza bagasiribanga imirima yose bahinze, ngo kandi bigatuma Abisiraheli bajya kwihisha mu bihanamanga, bakaba mu bihuru, mu myoba, mu maka, iyo kubera igihunga cy'Abamidiyani. Ariko muri gahunda y'Imana bagombaga kudatsindwa, bagombaga kubiba bagasarura, bagombaga kumera neza bafite amahoro yuzuye imitima yabo. Ariko Imana ntago ariyo yabaye ikibazo cyo kuba bahinga ntibeze, cyo kujya kwihisha mu bihuru. Nibo babaye banyirabayazana. Babaye banyirabayazana gute? Cya gihe bakoraga ibibabaza Imana. Urahamagarirwa kwiyunga n'Imana mama. Buri muntu wese uteze amatwi, Imana iraguha amahirwe ya kabiri. Aho muri ko hano biratubwiye muri Yesaya ngo nayo ibyaha bijyanyu byabitukura tuku. Nimwemera mukihana, irabihindura umweru nk'ubwoya bw'intama. Imana yacicaye ku ntebe y'imbabazi. Ariko mujya mumenya ko hari umunsi izava ku ntebe y'imbabazi ikajya ku ntebe yo guca urubanza. Mujya mubyibuka, mujya mubitekereza. Mwebwe mwikanza mugakiza mukongera mukagasohokamo. Mwebwe muvuga ngo hako mbona ariko bimeze. Ari umwana umwe twaganiriye mutumira ni uzaze dusenge, bacinguye, haravuga atari kuribaza ko binyoroheye. Murambabura no kubivuga kuko bidakwiye no kuvugwa. Uribaza ngo biranyohereye, ngo pasiteri umwe yarankomerekeje anereta numva muzwa urusengero. Nambwira yo pore kabisa. Ati umuntu kuri imbere ukwereka inzira yo kujya mu ijuru, yarangiza akagutinyuka uri umukobwa muto nkuko ngana murambona, akakutereta, afite umugore agashaka gukoresha ibyaha. Ati nahuzwe urusengero, ubu iwanjye niho nahinduye urusengero. Okay, nambwira ni mu by'ukuri birumvikana pe. Ariko rero hari icyo biri idusaba ko tugomba guterana nkuko babandi babigenza. Ni kandi ikindi cya kabiri ndashaka kubwira, Imana ukurikiye, Yesu ukurikiye, ntabwo yigeze gutereta. Yaraguterese, araseka ntujya. Ni yewe nakijijwe ndi umukobwa, ariko ikintu cyamfashije ni ko nishizemo umuntu n'umuntu. Umuntu si Imana. Aka kanya ushobora kumva posogeni, mukanya ukumva ngo posogeni yaguye, posogeni turi abantu. Nariko icyatuma ntareka Imana ni Imana. Imana ntiyiba, Imana ntiteka umutwe, Imana ntisamana, Imana kandi niyo naje nshaka.
so niyo uba ushaka kugira ngo utsinde uburiganya bwa satani, ni ikintu gifatika gituma wava ku Mana. Nuko ugomba guhindukira satani ukamubwira ngo satani, pasiteri ni umuntu, ikindi cya kabiri si yo Mana, singomba kureka Imana yanjye kubera nabonye umuntu wakoze icyaha. Icyo nshaka kubwira ni iki? Nije kubwira ngo muri uru rugendo tuzahura na challenges nyinshi, ariko tugomba kumenya Imana twizeye ko ari Imana ihangana n'ibyo bintu byose byaba bitubera imbogamizi mu rugendo rw'agakiza. Abantu bagira inzitwazo nyinshi. Inzara yaranyishe, sinabonye umfasha mu rusengero, nisubirira mu isi, ibi nibi byaraje, oya mwene data, ndashaka kubwira ngo buri ko ukoze ibidashimisha Imana akaga karakumanukira. Urimo gukora imirimo ki muri iyi minsi? Noneho byarahuhutse, covid yaraje. Covid yagize gute? Ariko Daniel yaranditse aravuga ngo abantu bazi Imana yabo bazakomera. Nukuvuga ngo intwari zigaragarira ku rugamba. Ibigeragezo nicyo kizamini kigaragaza umuntu wamenye Imana nyakuri. Ikigeragezo burya twese twavuga twese ariko tuzamenya umuntu wamize Kristo uri muri we nawe akamubamo cyagiye haje ibigeragezo. Ubu rero iyi covid yaragosoye abantu basubiye muri za kanyanga bucifu, abandi basubiye mu ariko ndababwira ngo garuka aho umanuka usubira mu Egiputa ujya kuvayo, nuko nta keza kariyo. Garuka mu buntu bw'Imana, garuka mu nzu y'Imana, garuka mu rukundo rw'Imana. Imana iragukunda kurusha ibindi bintu byose wakwibwira n'abantu bose wakwibwira ko bagukunda. Imana niyo yadukunze urukundo rutabaho, tutafite nani twarukura, rwatumye ifata umwana wawe imwe w'ikinege, Yohana 3:16, ikamutanga kubw'ibyaha, akatubera incungu mu cyimbo cyacu cyo gupfa, akemera ko umusaraba ndagerayo Jeni ave muri kanyanga, Yohana amenye Imana, yongera ashyireho ikiraro cyo gusabana na Data wa twese. Ariko abantu barakinisha icyo giguzi bakagisimbuza tungurusumu, amadegede. Aba niko bavugaga, iya tureka tukihamira mu Egiputa harere yo tungurusumu, amadegede. Imagine gufata Imana n'imirimo yakoze bakumva ko birutwa n'amatungurusumu n'amadegede. Aho ngaho bigaragaza kugwa gukomeye. Kugwa kugeze gute? Gukomeye. Imyaka 7 barahura n'akaga, imyaka 7 barakubitwa na Midiyani, imyaka 7 inzara, imyaka 7 guhagarika umutima bitewe n'iki? Kwimura Imana. Sinzi uburyo wimuye Imana, wowe uneza amatwi igitondo cy'uyu munsi. Sinzi imyaka umaze abamidiyani bakumereye nabi. Ndashaka kuvuga ngo hari ayandi mahirwe. Sozi aratubwiye ngo amahirwe ya kabiri. Imana yacyafite amahirwe igihe itari yava ku ntebe y'imbabazi. Ariko biragusaba wowe kwifatira icyemezo, ukareba ndazira iki. Njya bwira itorero tuyoboye, ndababwira ni muzajya muhura n'ibintu bikomeye, mbere yo kuvuga ngo murageragezwa nka Yubu, mujye mubanza murebe niba nta kibazo kiri hagati yawe n'Imana. Nusanga uhagaze neza n'Imana, fata impano yitwa kwihangana, ubutsinzi buri ku buzima bwawe. Nusanga ari we nyirabayazana warimuye Imana, garuka vuba uyibwire ngo Mana ndagarutse, ni njyewe watumye unkuraho uruzitiro, ndagarutse nikubise imbere yawe, ndagusaba imbabazi kubera iki sinzongera, ngirira imbabazi. Imana izagukiza amaboko y'ibyo bigeragezo. Ariko ibintu byo kwirengagiza ngo urabigenderamo utakaza byinshi. Umurongo ukurikiyeho uratubwiye hano ni imyaka 7. Imyaka 7 Imana ngo irabatanga. Tekereza Imana gutanga umuntu mu maboko y'umwanzi, biba byayibabaje.
Imana ni urukundo, Imana ni inyambabazi, ariko hari igihe igoragoza umuntu ikabonera arayinaniye, ikinginga, igaca mu ijambo, ikavugana nawe iciye mu nzozi, ikagutuma haba ahanuzi ukanguka ukaba ikinani. Ikikora biratubwira ngo nzagukuraho uruzitiro maze ibyonyi bikone, ikagira gutya ikavanaho uruzitiro. Ariko rinde wabiteye, ni wowe wabyizaniye, ni wowe wayibwiye ngo iwawe nta kigenda, hari ahandi nshaka kwigerageza. Ndakubwiza ukuri ngo muri Yesu niho hari ibintu biri original: amahoro, umugeni, umugisha, ibintu byose utekereza biri mu Mana. Imana irabifite. Si yo muremyi waremye isi n'ijuru ndetse natwe ikaturema? Kuki twavuga ngo hari ahandi twajya kwigerageza? Ese we hari icyo wakwigezaho Imana itabifitemo? Nababwiye ubuzima twaciyemo ntitujya tureka kubivuga buri gihe. N'abahanuzi ndetse baza bareba uburyo twaburaye bakavuga ati twarose Karamira asubira Ruweri wabo i Bugande, kandi si umugande n'umunyarwanda. Bagahanura ibyo bareba ubuzima twari turimo. Ariko Imana yari yavuganye natwe ngo nimukomeze, ndi Imana ihemba. Ibyo byose bazaga bakatubwira, n'ibyo byazaga bidusanga, twabiteshaga agaciro, tugaha agaciro ubusabane n'ubushuti dufitanye n'Imana kuruta guhanga amaso ku bigeragezo byari bituriho. Ubwo ndakubwira, iyo udafite ikikurega ntabwo ushobora gutsindwa. Ndakurahiye, mfite ubuhamya 95% zo kubwira abantu bose bahura n'ibibagerageza bari mu Mana ko bizasoza bafite ijambo. Twabiciyemo, ntitwareka Imana. Twari dufite impamvu 100% zituma tureka Imana ntitwongere kuyikorera. Narakoraga, umugabo wanjye arakora, kubita twese iraduhamagara, duhamagarira kwamamaza ubutumwa bwiza. Imfura, impanga zirasonza, zisigera ku rwego bagendaga barongera barakambakamba. Nigeze mbabwira ngo ariko mwibaza yuko niba company runaka bashyiraho amatangazo y'abakozi, bagashyiraho ibyo bagomba kuba bujuje kugira ngo bahabwe ako kazi, barashaka umuntu uri buze agateza imbere company ye, ntabwo ashaka umuntu uza atazi icyo gukora. Nawe mwibaza mwiko Imana yizapfa gutoragura umuntu ikamukoresha? Ntibibaho. Irabanza nawe ikagucisha ahantu, ikakuvanaho ibaramangaragamba ayandi abakwifi, ikagukosora, wayemerera ugakosoka, wakwanga igucisha ahantu. Yobu niwe wavuze ngo dasi meze nk'izahabu icishwa mu muriro. Ariko mwene data, izahabu yiciye mu muriro, ivuye mu muriro, kugira ngo uyishyire ku rutoki, kugira ngo uyishyire mu ijosi, isaba cost. Twe kwitiranya ibintu rero. Iyi ngaruka zitubaho twimuye Imana n'ibigeragezo duhura nabyo kubera umuhamagaro no gukiranukira Imana ni ibintu bitandukanye. Uburyo tubivamo nibyo bigaragaza abo turibo. Imana itanze imyaka 7 yo guhura n'akaga kubera Abisiraheli birengagije Imana. Wa mukobwa we, wa musore, wa mugabo we, wa mupapa we, ugeze hehe wirengagiza Imana yakoze bya bindi? Murongo wa 2, nuko Abamidiyani banesha Abisiraheli, batera Abisiraheli gushakaho kwihisha mu bihanamanga byo mu misozi no mu buvumo no mu bihome. Kandi Abisiraheli barangizaga kubiba, Abamidiyani bakazamukana n'Abameleki n'Abiburasirazuba
bakabatera bakagandikayo bagasiribanga imyaka yabo ukageza i Gaza. Ntibabasigire na ruminja naho yaba intama cyangwa inka cyangwa indogobe mu Bisiraheli. Bazamukanaga n'amatungo yabo n'amahema yabo basa n'amarumbu y'inzige ubwabo n'ingamiya zabo ntibyagiraga umubare. Bazanwaga no kurimbura icyo gihugu. Ni ukuvuga ngo iby'Imana yari yarateguriye Abisiraheli bamaze kuva ku Bisiraheli, bamaze kuva ku Mana, imbaraga zazamukiye mu Midiyani. Ni ukuvuga ngo Abisiraheli nibo bagombaga kujya hejuru, Abamidiyani bakajya hasi. Bamaze gukora ibibabaza Imana, imbaraga zihabwa Abamidiyani, Abisiraheli bajya mu buvumo. Ni ikintu kibabaje kandi giteye agahinda. Biratubwira ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ntabwo ari ibibi, ni byiza. Ariko se ninde uri busohozweho n'umugambi mwiza w'Imana, iby'Imana yibwira bigasohora kuri uwo muntu? Ni wa muntu womatanye n'Imana. Imigani 8:17 aravuga ngo nkunda bankunda kandi abanshakana umwete bazambona. Ntabwo ari ugukunda Imana, Imana ishimwe, Yesu akuzwe, Imana ishimwe. No. Oya, tugomba kubigaragaza. Habakuki niwe wavuze ngo naho imizabibu itakwera imbuto, ngo ni ukuvuga agahinga karumbya, naho inyana zashira mu biraro akinvestinga inka akagura korora zigashira, nta kabuza, nta mpamvu ufite yo kwimura Imana, nta mpamvu ufite yo kutishimana Jehova mbaraga zanjye. Urumva hari abatubanjirije, ibi byo turimo turakina, dufite igicucu cy'abahamya benshi bazatubwira ba Stefano batewe amabuye ngo ijuru rikabakingukira. We ntiyumva uburibwe bw'ibuye, akajya kubona akabona ijuru riramukingukiye. Dufite ababazweho imibiri, intumwa zatubanjirijwe. Dufite ba Yohana batetswe mu buto, ntankasiko wowe ngo wabuze ifiriti ukareka Yesu, ntankasiko wowe ngo watinze kurongorwa ukareka agakiza. Dufite abantu abakozi b'Imana, itorero ryahagaze mpaka kugeza igihe Imana yabo igaragariye. Sinzi ibyo urimo mwene data. Iki ni igihe cyo kwikomeza ku Mana. Iki ni igihe cyo kumenya neza ngo nituva ku Mana umwanzi aratumira. Igisuzuguriro kiraza ku buzima bwawe, uratuma umugambi w'Imana udasohora ku buzima bwawe. Bibiliya ntabwo ibesha. Mu Kubara 23 biratubwira ngo Imana si umwana w'umuntu ngo ibeshe, cyangwa si umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuze no kubikora izabikora. Ariko ni twebwe tuyibuza amahoro. Ivuganye nawe ko igiye gukora ikintu gisha, uhubitsemo usubiye mu Egiputa. Iravuga ko ndi Imana ishobora byose. Waranyuti ibyo simbibona njyewe, reka njye kwirwariza. Ikibazo si Imana, ikibazo ni wowe. Ongera wubaka ubusabane, ongera ukizwe, ongera witekerezeho, urebe. Muri byaririmbye ngo itegereza neza uburyo utwaye agakiza, utabuhetse ingobyi umwana yarariwe kera. Bene data, niba hariho umugisha ukomeye ni ukumenya Imana. Niba hariho umugisha ukomeye, niba hariho umugisha ukomeye, ibyo mwibwira siko bimeze. Ni ukuba warakize icyago cy'icyaha. Uwo ni umugisha ukomeye cyane. Ndagaruka ureka amasomero cyane twe kimwe kandi hano mu Baroma, Abaroma 4 ngira ngo
ihangane ngereyo. Ndavuga niba umurongo wa 7 aravuga ngo hahirwa ubabarirwa ibicumuro bye, hahirwa abababarirwa ibicumuro byabo kandi ibyaha byabo bigatwikirwa. Hahirwa umuntu Uwiteka atazabaraho icyaha. Gukizwa n'umugisha uruta ibindi mutekereza. Hahirwa umuntu ubabarirwa icyaha. Wowe ukaba warahiriwe wababariwe icyaha, wibaga ntuciba, warangiza ugafata icyemezo cyo gusubira kujya gushaka imbaraga zatuma wiba. Urahirwa kuba Imana yaragukuyemo iyo mbaraga yagusambanyishaga igitondo n'ikigoroba, ariko ukaba uraha wotota watangiye kumanuka usubira kubitoragura. Ibyo nibyo Abisirayeli bakoze, bimuraga Imana igitondo n'ikigoroba. Amazi yabura bakitotomba bakareka Imana, ibiryo byabura bati Imana nizitaza turajya mu Egiputa. Bakomeza bagenda ubuzimana amahoro. Ariko niki kituma urimo kwimura Imana muntu w'Imana? Imana ko ariyo yaturemye, murumva yatujugunya? Imana ko ariyo yaturemye, mwumva itazi ibyo dukeneye ko igomba kubiduhereza? Ariko hari igihe cy'Imana gukora. Iyo icecetse suko ibitareba, suko ibitabireba, ibifite impamvu icecetse. Twebwe iwacu yaracecetse uburyo bukomeye. Ndangije maze umugabo wanjye no kubundi ubu twahamagawe n'Imana kubera ibyari bitugose. Ntago twibeshye buriya, ntago twari twibeshye, ahubwo ni ibigeragezo byari byaje biraturenga. Tukora tukabwira Imana ngo niyo twapfa turapfa turi mu biganza byawe, turagwa mu biganza byawe Mana. Kokaramira baracyariyo, umva ye turahari naho twagiye. Mbega bavuga ni babivuyemo kubera iki? Ibigeragezo byari bitugose, ariko nubwo byari bitugose ntago tujye tuvuga ngo twaribeshye, reka twarakomeje, ntago twabirekuye. Byarazaga tukajya imbere y'Imana tugataka tukarira, Imana ikaduha ubuntu tugakomeza. Ntago twayirekuye, twibazaga ibibazo ikabidusubiza. Ariko benshi iyo bageze mu bihe nk'ibyo niho bagwira. Murongo wa 6, nuko Abisirayeli bariheba cyane kubw'Abamidiyani. Ariko niki gituma Abisirayeli biheba cyane? Ni uburyo bimuye Imana. Icyabihebeshaga ni iki? n'Abamidiyani. Ese Abamidiyani barusha Imana yacu imbaraga? Oya. Kubera iki se babujije amahoro Abisirayeli? Abisirayeli nibo babakinguriye umuryango cyagihe bangaga gukora ibyo Imana ishaka. Hari Umumidiyani uri mu nzu yawe? Waba wamenye impamvu yinjiye? Twe kujya tuvuga ngo ni ibigeragezo bya Yubu bene data. Hari ibyo twihamagarira, warasengagura bireka, ubu wasubiye mu kabari. Abamidiyani barinjiye impande zose, none uri uravuga ngo ni ibigeragezo bya Yubu. Yubu yigeze agwa? Ibigeragezo byaraje bimusanga mu kabari? Oya, ngo yari umukiranutsi mu gihugu cya Uza. Yubu umwanzi aza kumusaba, akora byose. Imagine ibituro 10 by'abana, inka, ingamiya, ibikibumbi 7, ibindi 3, ibindi 1500. Nyamugore nawe aramubwira ati bye bye, nagukunze ukiriho ukiri muzima, ubu ntidukomezanye. Nawe aragenda. Hango muri ibyo byose Yubu nihakanye Imana. Muri ibyo byose Yubu ntago yihakanye Imana. Hako se abantu b'iki gihe kigoramye ko bihakanye Imana no kutuntu tudashinga. Yashaka nyama yakabuze nihakanye Imana, shaka firiti yakabuze nihakanye Imana. Nabwe ngo ibyo ni ibintu tugomba gushyira amaboko hasi tugakora, tukigurira ibirayi tugateka firiti. Hari icy'ingenzi ubugingo buhoraho.
ubugingo buhoraho buruta ibindi byose aribwo Kristo yaduhaye. Bariheba. Umurongo waho wa 7. Icyo gihe Abisirayeli batakambira Uwiteka. Vuga ngo bagarukira Imana. Icyo gihe Abisirayeli batakambira Uwiteka kubw'Abamidiyani. Uwiteka abatumaho umuhanuzi, arababwira ati, Uwiteka Imana y'Abisirayeli ivuze iti, nabakuye muri Egiputa no mu nzu y'uburetwa, nuko mbakiza amaboko y'Abanyegiputa n'amaboko y'ababarenganyaga bose, mbirukana imbere yanyu, mbaha igihugu cyabo. Ndababwira nti, ndi Uwiteka Imana yanyu, mwe kubaha imana z'Abamori bene iki gihugu murimo, ariko mwanga kunyumvira. Abameneye ibanga. Ababwira ati, ibi byose byarambabaje. Imyaka yose nabarinzi, imyaka yose nagendanye namwe, mwarambonye, nirukana ba nyiri iki gihugu, ndabirukana mbasura mu gihugu ndakibaha, ariko nyibahaye ndababwira ngo muramenye, sinshaka ikindi kintu kizitwa Imana mu buzima bwanyu. Iki gihugu kirimo ibigirwamana, hatazagira uvuga ngo turambiwe Imana ya Isiraheli yatuvanye mu Egiputa, reka tugerageze n'ibi biti, tugerageze n'imikoni n'ibimasa n'ibiki. Oya, none ibyo nababwiye mwabirenzeho, mwanze kunyumvira. Ndiyo nsoza. Nyuma yo kurenga ku mabwiriza Imana yabahaye, habayeho gukubitwa. Ariko biratubwira ukomeje, kubera amasaha aragiye, ukomeje ugasoma ngo barihana. Nawe ndakubwira ngo ihane. Yohana cyumweru gikurikiye cyashize yaravuze ngo nimwihane mugorora inzira z'Uwiteka. Kwihana ni igikorwa gikorwa n'umuntu wamaze kumenya ko yakoze icyaha. Iyo utarabimenya ukomeza ukavuga kuri muzima. Ndashaka kuguha amahirwe, urebe ubuzima bwawe bw'agakiza ukuntu buhagaze. Abantu benshi bashaka umuhanuzi ubabwira ngo ndabona mariage, ndabona indege, ndabona. Imana yahagurukije umuhanuzi wetuma ku Bisirayeli umubwira ngo genda ubabwire ngo ibi ni ingaruka z'ibyaha byabo. Ibyo ari byo abantu badashaka. Genda ubabwire ngo nibiyunge, nibavaneho ibigirwamana, bongere bandamye mbabere Imana, mbakize amaboko y'Abamidiyani. Ibyo ntibabishaka. Hako ndashaka kugira inama nanjye nigira. Garukira Imana. Abari abaririmbyi baratembagaye, abari abacuranzi nimugi inanga mwarazimanitse. Imana iraguha amahirwe kugira ngo wongere ubeho kandi uve mu bihanamanga, wongere ubeho uhinge weze, wongere ubeho inka zawe zororoke, wongere ubeho ubone ijuru. Bene data ntago tuzi biri bube mu gitondo. Muri mbere rimwe ngo azaza Yesu azaza. N'ubu twaba turaha rapcika biramanu. Ntago Yesu azagaruka kubwiriza abantu. Yaravuze ngo canye umuriro kandi urafashwe, asubiyeyo. Yitanze abincungu, nitwemera biratubwira muri Yohana ngo abamwemeye bose yabaye uburenganzira bwo kuba abana b'Imana. Winire, wisuzume, urebe ugeze he ureka Imana.